Shalom, shalom, Yesu ashimwe cyane, mbaramukije mu izina rya Yesu Kristo, Umwami n'Umucunguzi w'ubugingo bwacu, Imana ibahe umugisha. Tuje rero kongera gusangira ijambo ry'Imana no kongera kuganira ku magambo y'Imana. Imana ibahe umugisha abantu mujya mukurikirana umunsi ku munsi mukabana natwe kandi mukatwereka ko turi kumwe. Turabashimiye rero, turabashimiye, Imana ibahe umugisha kandi ibagirire neza. Tugiye gusenga hanyuma dusome ijambo ry'Imana, hanyuma Imana ibahe umugisha, ibane namwe muri byose. Data, turagushimiye kuri Imana nziza kandi uri Imana y'urukundo, ni we Alpha ukaba na Omega, uri itangiriro ry'ubuzima bwacu, uri n'iherezo ryabwo. Rero tugushyize hejuru kandi turakubashye. Turagusabye ngo ubwami bwawe buze, ibyo ushaka abe ari byo bikorwa mu isi. Urakoze Mwami kuza mu bantu bawe, urakoze kongera kutuvugisha, urakoze Mwami guca mu ijambo ryawe ukagirira neza imitima yacu, urakoze kugirira neza ubugingo bwacu, urakoze Mwami wanjye, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yego, Imana ishimwe rero, tugiye gusoma icyanditswe kiri muri Yesaya 44 umurongo wa 3, haravuga ngo: Uwishwe n'inyota nzamusukaho amazi, nzatembesha imigezi mu butaka bwumye, urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, n'abana bawe nzabaha umugisha. Hari umuntu uyu mugoroba ufite inyota, hari umuntu uyu mugoroba wumye, hari umuntu muri iki gitondo utekereza akavuga ati biranze. Hari umuntu uri kuvuga ureba hirya no hino akabona biranze. Ijambo riratubwiye ngo uwishwe n'inyota Imana izamusukaho amazi. Haleluya! Imana igusukeho amazi muri bya bibazo byawe ufite. Imana ikorohereze. Amazi ni ubuzima, amazi ni ubugingo, amazi ni ukongera kumva ufite ubuzima. Ngo nzatembesha imigezi mu butaka bwumye. Uwiteka yongera gutembeshereze mu butaka bwumye. Uwiteka yongera guhereza umugisha mu byawe ubona bisa n'ibinaniranye, ubona bisa n'ibitagenda, mu byawe ubona bisa n'ibyanze, mu byawe ubona bisa n'ibikakaye. Uwiteka yongera atembeshe, yongera atembeshe mu butaka bwumye. Ngo kandi urubyaro rwawe nzarusukaho umwuka wanjye, n'abana bawe nzabaha umugisha. Ngo Uwiteka aratubwiye ngo urubyaro rwacu azarushyiraho umwuka wayo, azongera arushyireho umwuka wera, ndetse ngo n'abana bacu azabaha umugisha. Haleluya! Uwiteka arebe bya bindi byawe byanze, arebe bya bindi byawe binaniranye, ahagere hahandi hawe abona bitari gukunda. Imana yongere itembeshe imigezi mu butayu, yongere itembeshe ahananiranye, yongere yigaragaze nk'Imana ku buzima bwawe. Ndagusabye, ndakwinginze, ongera uyigarurire icyizere. Iri ni isezerano, iri ni isengesho ry'umuntu unaniwe, iri ni isengesho ry'umuntu uremerewe, iri ni isengesho ry'umuntu uguwe nabi, ufite umutima ubabaye. Iri ni isengesho ryawe. Imana ikugirire neza, iguhe umutima utunganye. Imana ikugirire neza, yongere itembeshe imigezi mu butayu bwawe. Aho utari ushoboye yongere ihagushoboze. Wowe utari ufite akazi wongere ukabona. Wowe wari unaniwe wihebye ubona isi, utazi aho ikugeza, wongere ubone igisubizo cy'ibibazo byawe. Wowe urwaye uri mu bitaro, Uwiteka yongeye gutembesha amazi mu buzima bwawe, yongere gutanga amazi y'ubuzima mu buzima bwawe. Imana y'amahoro yongere iguhereze icyo umutima wawe wifuza. Ndasenze kugira ngo Imana ikugirire neza, Imana itange umugisha mu rubyaro rwawe, Imana itange umugisha muri bya bindi byawe ubona byanze, byahagaze. Dufite ibintu byahagaze, dufite ibintu byumye, dufite ubutaka bwumye buremereye, dufite imitima ikakaye iremereye, ariko dufite isezerano rivuga ngo Imana izongera itembeshe amazi. Haleluya! Imana izongera itembeshe amazi mu butayu bwawe. Imana izongera itembeshe amazi mu butaka bwawe. Imana izongera ihereze abana bawe umugisha. Imana izongera ubwawe ikugirire neza. Irivugiye, itanze isezerano ryayo. Itanze isezerano ngo niyo byaba byarumye, izongera itembesha amazi. Ndabizi hari byinshi bimaze kukumisha, hari byinshi ureba ukavuga uti ibi ni ibisimbuka, hari byinshi utekereza ukavuga uti oya, uyu munsi ntabwo ndi burenge bino bintu. Ndagira ngo nkugarurire icyizere nkubwira ngo Imana izongera itembesha amazi mu mutima wawe, Imana izongera itembesha amazi mu byawe, Imana izongera ikugarukeho ikindi gihe. Nubwo bimeze gutyo, nubwo ubona udafite epfo na ruguru, nubwo ubona udafite uruvugiro, nubwo ubona usa n'unaniwe, usa n'urushye, nubwo udafite ibitotsi byo gusinzira, nubwo ureba ukavuga uti ejo bizagenda gute, ndagira ngo nkusubizemo ibyiringiro. Imana izongera itembesha amazi mu butayu bwawe, kandi n'abana bawe bazahabwa umugisha rwose. Uko niko Uwiteka avuga. Imana ibahe umugisha, Imana ibane namwe, kandi yumve icyo imitima yanyu yifuza. Data, girira neza ubwoko bwawe. Turavuga ngo tembesha amazi muri bya bintu byumye, tembesha amazi mu byacu byapfuye, ongera uzure Mwami Imana yacu, ongera utugirire neza. Urakoze kubana natwe no kutugirira neza, urakoze kuduhereza isezerano Mwami wanjye, urakoze gusezeranya ubugingo bwacu Kristo mwiza. Tugushyize hejuru kandi turakubashye mu izina rya Yesu Kristo Mwami wacu, amen. Urakoze, Imana iguhe umugisha kandi ibane nawe.